Amen. Turimo turasoza icyumweru, nako twagishoje, cy'abagore n'abakobwa. Cyari gifite intego ivuga ngo "Atsa itabaza ryawe". Nubwo babibwiraga abagore, ariko ibyo bigomba kubwirwa abakristo bose. Haleluya! Atsa itabaza ryawe ryake, bigaragare ko ryaka. Haleluya! Atsa itabaza ryawe. Uyu munsi tugiye kwiga inyigisho ivuga ngo "Kwaka ntukongoke", kuko ushobora kwaka, nashatse kuvuga ngo kwaka ntuzime. Ushobora kwaka ntuzime, ariko icyo turimo kwifuza ni uko waka ntukongoke. Haleluya! Hari ijambo bakoresha mu Cyongereza ngo umuntu yagize burnout, ngo yarwaye indwara ngo ya burnout, ngo y'umunaniro. Burnout rero no mu mwuka ibaho, ugasanga umuntu ibintu byo mu mwuka neza yarananiwe. Burnout, yagize burnout mu mwuka. Uyu munsi dufite uyu mupasitori, mumudufashirize yicare nk'abandi bapasitori, hanyuma asange abandi bapasitori hariya cyangwa hepfo aho, hanyuma abyitwaremo neza. Amina. Buriya arimo arifuza hano imbere, wasanga Imana irimo kumuhamagara nka Samweli. Buriya ntimukabuze abana kuza kuri aritari, njyewe ntabwo njya mbibuza. Uriya mwana nubona arimo gushaka kujya kuri aritari, wenda wasanga ari Imana irimo kumukurura, mwe mukibwira ngo arimo arakubaganira abapasitori, kandi Imana irimo kumuhamagara. Rero turimo turiga inyigisho ivuga ngo kwaka, ukaka ukagurumana ariko ntukongoke. Haleluya! Tugiye kureba ibintu bibiri. Ni iki? Kuko turashingira kuri iriya nkuru ya Mose, ngo Mose yari aragiye intama za sebukwe Yetiro, hanyuma ngo anyura ahantu abona igihuru kirimo kugurumana. Ubundi kubona igihuru kigurumana, abantu twese twaragiye inka mu mashyamba no mu misozi, kubona igihuru kigurumana rwose byari ibintu bisanzwe, uretse ko abenshi mwakuriye mu mijyi cyangwa n'ahasa naho, ariko twe twakuriye mu cyaro, kubona igihuru kigurumana byari ibintu bisanzwe. Ibihuru barabitwikaga bikagurumana, bakabitwika bagiye guhinga ahantu, bakabitwika gusa kubera yuko hari icyo barimo gushakamo, ibihuru bikagurumana. Ariko iki gihuru Mose yabonye, ashobora kuba yarakibonye igihe kirekire, akakireba, wenda yahanyuze ari mu gitondo, hanyuma abona igihuru kiragurumana, arikomereza, aravuga ati: "Ibyo ari byo byose n'ubundi ibihuru bijya bigurumana." Ariko nimugoroba acyuye intama, abona igihuru kiracyagurumana. Ashobora kuba yaravuze ati: "Ibyo ari byo byose birashobora kuba ari igihuru cy'iruhande rwa cya kindi cyafashwe." Ariko ku munsi ukurikiye aje asanze igihuru kikigurumana, aravuga ati: "Hano hari ikintu kidasanzwe." Mwumvise ijambo yakoresheje? Yaravuze ngo: "Reka ntambike ndebe iri shyano riguye, menye igituma igihuru kigurumana ntigikongoke." Kuri we byari ishyano. Ubundi biba byarabaye gutya, akabona igihuru kigurumana, yaravuga ati: "Ibi ni ibintu bisanzwe, ibihuru biragurumana." Ariko kubona igihuru cyaragurumanaga mu gitondo, nimugoroba cyari kikigurumana, nimugoroba iyo agarutse undi munsi asanga cya gihuru kiracyagurumana, aravuga ati: "Ibyo ari byo byose, niba cyari n'ikindi igihuru cyari cyafashwe, ntabwo hano hari ibihuru byinshi ku buryo kiriya ni cya gihuru kikirimo kugurumana. Reka nigire hino ndebe ishyano ryabaye." Haleluya! Ikintu rero gitangaje, ishyano ryariyongereye. Aragenda, reka tuvuge ko wenda ari iki gihuru, murabona nacyo kiratukura, gishobora kuba kirimo kugurumana. Araza, akigeze hafi, noneho igihuru kiravuga. Ndenda kubabwiza ukuri, igihuru kivuze wakwiruka. Kigize kuba kirimo kugurumana, noneho kiravuze. Nta nubwo kivuze gusa, kiramuhamagara. Buriya hari igihe dusoma inkuru ntituyinjiremo ngo twumve imbaraga zayo. Tekereza igihuru kiguhamagaye, ugahagarara hano ukumva igihuru kiravuga izina ryawe. Icya mbere ushobora kwibaza uti, igihuru uretse no kuba kivuga, kuba kivuga ubwabyo ni ishyano, ariko kirananzi, kizi izina ryanjye. Kuko ngo yigiye hafi, ngo yumva igihuru kiravuga ngo: "Mose, Mose." Agomba kuba yarahagaze nyine, aba frozen, amera nk'ukubiswe n'inkuba, ameze nk'ufashwe n'amashanyarazi, ahita. Ahita avuga ngo: "Karame." Noneho kiramwisobanurira: "Wikwegera hano kandi kwetura inkweto mu birenge byawe, kuko aho uhagaze aho ari ahera. Ndi Imana ya so, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo." Igihuru kiramwisobanuriye, aramenya ngo impamvu igihuru kirimo kugurumana, cyicayemo Imana. Haleluya! Iki rero niryo somo rya mbere dufite hano: ikizatuma tugurumana ntituzime, ikizatuma tugurumana ntidukongoke, ni uko muri twebwe hazicaramo Imana. Haleluya! Ukaba permanent residence y'Imana, igatura muri wowe, ukagurumana, ukajya wumva hari ibintu bigurumana. Buriya ikibazo abantu benshi bagira, bazi Imana ariko Imana ntituye muri bo, kuko ubundi tugomba kureka Imana igatura muri wowe, ikakuzura. None siko no mu Isezerano Rishya baravuga ngo twebwe ngo turi insengero z'Umwuka Wera, permanent residence of the Holy Spirit, insengero z'Umwuka Wera, Umwuka Wera agatura muri wowe. Njya mbabwira nti buriya n'izi nsengero twubaka, ubundi ibi ngibi ni salle. Hari igihe usanga ibintu twarabigize ibintu bihambaye cyane, nkavuga ni buriya ikintu gikomeye no mu rusengero nk'uru, Yesu yavuyemo, iyi ni salle nk'izindi zose. Ariko Yesu arimo, ukajya uza ukavuga ngo ntabwo ngiye mu rusengero. Hari igihe usanga ibintu twarabikabirije, ngo hariya imbere ni kuri aritari. Ntabwo Imana ituye hano, Imana yuzuye aha hose hose, n'inyuma hariya irahari. Ntabwo Imana yicara kuri ziriya ntebe, hicara abapasitori. Ubundi urusengero nyarusengero rukomeye ni twebwe. Ngewe iyo ngenda, nawe iyo ugenda, iyo twese tugenda, Imana ituye muri wowe, ukajya ugenda uvuga ngo ubu ngubu bwo mundeba muranyibeshyaho. Mose yabonye igihuru akibwira ngo ni igihuru gisanzwe, acyegereye kiramubwira ngo iki ntabwo ari igihuru gisanzwe, ni igihuru kirimo Imana. Haleluya! Nawe abantu bashobora kukubona ukababwira uti: "Ubugiye ubwo mundeba ntabwo ndi umuntu usanzwe, hari Imana ituye muri jye kubw'umwuka wayo, hari Imana ivugira muri jye." Abantu benshi rero ikibazo bafite, bafite Imana ituye hanze yabo. Bene abo rero bishobora kubagora. Ariko nimwitegereza impamvu iki gihuru cyagurumanaga, nicyo natangireho. Impamvu igihuru cyagurumanaga nicyo kizatuma tugurumana. Haleluya! Mu gihuru hari hicayemo Imana, kandi Imana iteka ryose iyo yivuga, niyo muzitegereza ahantu hose muri Bibiliya, nimusoma mukabona bavuga ngo Imana irimo kugenda, baravuga ngo Imana yacu ni umuriro ukongora. So it's a God of fire, ni Imana y'umuriro ukongora. Imana izirana n'ubukonje, ntabwo Imana ibikunda ibintu bikonje. Yabwiye abantu b'i Lawodikiya, yarabwira ngo: "Mva mufite ikibazo gikomeye cyane, ntimushyushye nta nubwo mukonje, mwafashe impu zombi, muri hagati." Biriya ari ibintu bidasobanutse, kuko Imana iravuga ngo niba mwari mukonje byanyorohera kubasusurutsa, ariko iyo uri akazuyazi wumva udakeneye gususuruka, kuko muzarebe niba umuntu agiye gukaraba, bakaraba amazi y'akazuyazi, kuko nta mbeho iba irimo, ariko nta nubwo aba ashyushye cyane ngo abe yagutwika, ni akazuyazi, umuntu wese akwisangamo. Iyo uri akazuyazi, abapagani bakwisangamo, ariko wajya no mu barokore nabwo bakakwisangamo, ukaba akazuyazi, ukaza mu rusengero bakagukunda, wajya no mu bapagani bagafashwa. Ukunda gusambana mukisambanira, ariko ukaza ukaririmba muri korari, ukaza ukabwiriza hano, ukaza ugakora imirimo, uri akazuyazi. Ubuzuyazi, umva, ubuzuyazi bwuzuye mu nsengero nibwo butuma ubwami bw'Imana butaza. Kandi Imana yo buriya ntabwo ari yo ubiyivugira, byanditse muri Bibiliya: ubuzuyazi butera Imana iseseme. Ariko tekereza, reka mbereke impamvu akazuyazi gatera Imana iseseme. Tekereza ufite umugabo w'akazuyazi ugukunda, akagukundiraho n'abandi. Haro abagore bari hano, ubwo murimo murabyumva, ukaba ufite umugabo w'akazuyazi. Akagukunda, ariko akagukundiraho n'abandi, kuko wowe umwisangamo ariko n'abandi bamwisangamo. Ni akazuyazi. Noneho rero tuvuge nk'abagabo, nawe ufite umugore w'akazuyazi, twebwe byaba bibi kurushaho, kuko abagabo burya twebwe turi exclusive. Nta mugabo ukunda gusangira ibye n'undi. Ndababwira ati: "Oya, niba ugiye kuba akazuyazi, ukankunda igice, ugakunda n'abariya." Aba bajene b'abasore ni naho bigaragara cyane. Ukaba ufite umukobwa utendeka, ukaba utendetse nyine, ufite abandi benshi. Ariko nabonye muri kino gihe ngo bigezweho, ngo hari Yohana wishyura tagisi, hari na Matayo wishyura geto. Mujya mwumva umuntu ubiririmba? Bene abo bantu b'utuzuyazi, nakwambia, inzira nziza yo kutazabona umugabo ni ukugira Yohana wishyura geto, ukagira na Paul wishyura tagisi iyo uyigiyemo, ukagira n'undi ukugurira imyenda, n'abandi bose batondetse gutya. Iyo umwe muri bo abitahuye, kwisha n'urukundo mwagiranaga. Akazuyazi. Ariko ku Mana kenshi nuko twitwara, turi utuzuyazi. Ariko Imana yacu yo ni Imana y'umuriro. Irakubwira ngo: "Ngewe am a consuming fire, ndi umuriro ukongora." N'Umwuka Wera amanuka, ntabwo yamanutse nk'isoko y'amazi, yamanutse nk'umuriro. Ibyo mu ijuru byose nyine ni fire, fire ni umuriro, siko bimeze? Na Yesu iyo yivugaga yaravuga ngo: "Genda umucyo w'isi, muri jye nta mwijima." Umuriro, umucyo, umuriro ukongora. Ijuru rirangwa n'ibyo bintu, rirasusuruka, riramurika, riracana. Yarangiza akavuga ngo: "Kandi niba munkurikira, namwe mugomba kuba umucyo w'isi, mukaba ndetse n'umunyu w'isi." Ikibazo rero kirimo, abamadazi, abagore bamaze iminsi barimo gucana amatabaza. Ariko bambi, hari igihe abantu bacana amatabaza icyumweru kimwe, hanyuma ibyumweru bikurikiyeho bakongera bakayazimya. Nk'uko twabigenzaga, twajyaga ducana amatabaza tukamurikira inzu, twajya kuryama tukayazimya, hanyuma tukazongera kuyatsa undi munsi, ukagira amatabaza ari on and off. Imana yo ikavuga ngo: "Ya amatabaza yanyu ahore yaka, ntakazime." Haleluya! Imana yabwiye Mose, igitabo cy'Abalewi, barabwira ngo: "Mose, ubwire Aroni bajye bacana igicaniro, umuriro wo ku gicaniro ujye uhora waka, ntukazime." Nta nubwo ari no kuzima gusa, ahubwo aravuga ngo uyu muriro wo ku gicaniro ujye uhora waka, ntugasinzire. Haleluya! Iyo igicaniro cyazimye n'iyo cyasinziriye biratandukanye. Hari igihe igicaniro kiba kirimo umuriro, hakazaho ivu ryinshi, ariko wasesa ugasanga harimo umuriro, bakakubwira ngo igicaniro cyasinziriye. Ariko hari n'igihe gisinzira burundu nyine, umuriro ugashiramo. Banga kuvuga ko igicaniro cyazimye, kuko iyo bavuga ko igicaniro cyawe cyazimye, wabaga wamaze inka. Ariko ubundi Imana yaravuze ngo: "Iki gicaniro, umuriro ujye uhora waka, ntugasinzire, ntihakazeho n'ivu, uhore uhungiza iki, uhore waka nka kiriya gihuru cya Mose, kandi we gukongoka." Haleluya! Iki rero ni ikintu gikomeye cyane tugomba gutekerezaho cyane. Abantu benshi ndabazi batangiye bagurumana. Uzi abantu baririmbaga muri korali, yamara kurongora agatangira hakazaho ivu, mu minsi mike ukabona ibya korali yabiretse. Wamubaza utari ko kutakiririmba muri korali, ngo: "Erega," ngo, "uburyo iyo umuntu yabyaye, ngo no guhagarara imbere y'abantu, ngo wonsa, ngo ubona bisa nabi." Bisa nabi? Kuramya Imana se bishobora gusa nabi? Ahubwo wabaye munini nibwo biba bisa neza, ukaza ukavuga uti: "Kabisa naramyaga Imana afite ibiro 50, ubu ndayiramya afite 80, that's better." Umudiho uva mu itako. Mwambwiye ngo amen. Ariko uzareba abantu benshi baba bakoreraga Imana ari umu church warden, ari iki, ngo yatangira kumva Imana yamuhaye umugisha, ati: "Ariko akariro gake, akariro gake." Rega n'abantu bakabikubwira, tumva rero madamu, jya umenya uko usigaye ureshya, umenye uwo uriwe muri kino gihe. Uri umuntu mukuru, uri umuntu wakubona uririmba muri korali yavuga ngo iki? Yavuga ngo iki se nyine? Yavuga ngo ndi umumama uhimbaza Imana. Haleluya! Ariko abantu benshi bagenda biheza, biheza. Wavuga uti: "Tujye gukora umurimo w'Imana," ngo: "Murabona agenda ashaje." Ariko reka mbabwire, jyewe nta mugambi mfite wo gusaza. Mbingoroje ngo njye nicara mbabwire, oya. Ahubwo hari abantu nagiye kwigisha ejo barambwira ngo: "Ariko ngo twumvise ko ugiye kujya mu kiruhuko cy'izabukuru, ngo ubwo se ngo kugiye Ndababwira nti: "Ahubwo ubu ngiye gucana umuriro urushijeho." Kuko buriya ubususuruke bwawe bungana n'ubushyuhe bw'umuriro wicayeho. Amen. Bungana n'umuriro wicayeho. Iyo wicaye ku muriro, not only urasusuruka, ugenda unanuka nkawo. Warumva umuntu wose niyo muhuye wumva ahumura umuriro, ukavuga ati: "Ariko umuntu avuye kota." Rero njyewe ndashaka kuzicara iruhande rw'umuriro ukongora, niyo najya mbwiriza rimwe mu cyumweru cyangwa mu kwezi, ariko naza mukumva mpumura umuriro kandi mukumva harimo fire. Nta gusaza ukonja. Umubiri we uzagira intege nke, kuko niko imibiri ikoze. Ihema ririzinga. Rero mwabonye niko Paul yanditse ngo iri hema dutuyemo ririzinga, ubishaka utabishaka ririzinga. Ubwo se ntimwaribonye ryatangiye kwizinga? Ukabona wazanye iminkanyari, nsigaye ngira gutya namira ukabona hano hameze nk'ijosi ry'inkoko, hariho utuntu ihema ryarizinze, ririzinga. Ariko hari ikintu kimwe ntazemerera ko kimbaho: ntabwo rizizinga iryo mu mwuka. Oya, oya. Sinzi iyo impamvu iyo ndirimbo bayigize iy'abana. Murayizi indirimbo abana bajya baririmba: "Wagatabaza kangewe, wagatabaza kangewe, murika, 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 Satana mpuhe, Yesu ngo murika, Satana muhanze imyashwi, Yesu ngo murika, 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 nkwikirwe mu gitebo shwi, nkwikirwe mu gitebo shwi, murika, murika, mu naza azasange murika, naza azasange murika, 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 murikira bo mu Rwanda, murikira bo mu Rwanda, Yesu ngo murika, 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 murika." Utwo ni uturirimbo tw'abana, ariko ndayikunda cyane. Satana muhe anzimye? Oya. Nazaza azasange murika. Ninazamuka nzazamuke mu igare ry'umuriro murika, babone nciye mu kirere nkakibona umwe. Haleluya. Ariko buriya hari ibintu umuntu atekereza ukumva urasubizwamo imbaraga. Nta kuzima, nta kuzimata, nta gukonja, nta kuba barafu, nta kuba akazuyazi. Tugomba gucana ikomera igakomera, iki itabaza ntirisinzire. Reka turebe ikintu cya kabiri gikomeye cyane. Ni iki gisinziriza abantu b'Imana? Kizimyamwoto. Satani, umva, n'aha mu rusengero zirahari. Murebye mu nguni hari ahantu haba, dore n'ahari irahamanitse, n'ahari irahamanitse nyine. Baba bateganya yuko hari umuriro uzaka, gushyiramo kizimyamwoto. Rero Satani nawe arabizi. Iyo abonye dutangiye gucana amatabaza, azana kizimyamwoto, akabwira amadayimoni ati: "Aba bantu rero ubwo batangiye kuvuga ibyo gucana amatabaza, muzane kizimyamwoto, muzane ibizimyamuriro." Buriya rero ibizimyamuriro bya Satani, Yesu yarabidusobanuriye, nuko tutajya dutega amatwi. Icya mbere burya gitangirira mu bo turi bo. Kizimyamwoto cya mbere: hari abakristo badafata umuriro, fireproof Christians, abakristo badafata umuriro. Hari matériel bajya bakora zidafata umuriro. Buriya nka ziriya ntebe zo mu ndege n'ibindi bintu byinshi bakora biba biri fireproof. Barakubwira ngo iki kintu ntigifata umuriro, bisaba température ziri hejuru cyane kugira ngo gifate umuriro. Hari abantu rero b'abakristo nabo bari fireproof, badafata umuriro. Hari matériel baciye muri kino gihe yitwa asbestos. Asbestos burya impamvu bakundaga kuyishyira mu mabati n'ibindi, nayo iri muri ibyo bya fireproof. Asbestos ntabwo ifata umuriro. Kugira ngo asbestos izashye, uba washyizeho température igeze nko muri degré nk'6000, 7000. Ariko hari abakristo bakoze muri asbestos, ntibafata umuriro, bari fireproof. Abantu badafata umuriro, niyo wabwiriza gatanu. Yesu muri Matayo 13 yaravuze ngo hari abantu bafite imitima imeze nk'urutare, imeze nk'inzira bateraho imbuto zikaguma hejuru, Satani akaza akazikuraho. Asbestos, ntibafata umuriro. Ushobora kuvuga ati: "Ariko se nk'umuntu nk'uwo nguwo?" Oya, burya ubutaka bwose ushobora kubuhinga bukera. Bisaba ngo nawe ubanze witekereze. Ariko bamuyihe catégorie? Ariko abo ngabo reka mbihorera, badafata umuriro, bo ba fireproof, badafata umuriro. Hari indi catégorie y'abantu, ni nayo isobanura ibyo maze kubabwira. Hari abantu baguye ivutu. Uzi icyo bita kugwa ivutu? Abantu bahaze. Tugwa amazu vutu abiri. Hari ivutu rizimya umuriro wose. Ivutu rya mbere ni ivutu ry'idini. Hari abantu bagira idini ikababamo, bagakunda idini, bakagendera mu idini, bakanezezwa n'idini, bakishimira ko ari abanyedini, kandi mu bintu by'Imana akakubwira ko ari umunyedini. Wamubwira uti: "Dukorere Imana," akagusobanurira ko ari umunyedini. Ugasanga idini yajimije umuriro. Ivutu ry'idini. Uzi abantu babambye Yesu? Bari abanyedini: abatambyi bakuru, abafarisayo n'abanditsi, abanyedini. Kimwe mu bintu byica umuriro w'Imana habamo n'idini. Idini izimya umuriro w'Imana, abantu bakarengera idini, abantu bakakubwira ukuntu twebwe rwose turi abanyedini. Ukabwira umuntu ariko ukwiye kwakira Yesu, ati: "Ibyo ndabikurusha, nabivukiyemo, nize Sunday school, narabatijwe, narakomejwe, nahawe igaburo ryera." Nta fire, yikundira idini gusa, nta muriro. Ivutu ry'idini. Idini nyinshi itera ubukonje. Buriya muzasome ibitabo bya Eastern Africa Revival. Ububyutse bwatangiriye mu Rwanda, bufata Uganda, bufata Tanzania, bufata Kenya. Intambara ya mbere yo kugabanya umuriro w'ububyutse yavuye hano ku gatuti, mu bapasitori bambaye amakanzu. Ni ibintu byanditse, ntabwo ari ugusebanya, ni ibintu byanditse. Baratangira bavuga ati: "Ibi bintu by'abarayiki bihaye kuvuga ubutumwa, akaba aribo bavugwa, twebwe tukaba dusigaye baradushyize inyuma, batwita abapagani, tugomba kubigabanya. Mugabanya akariro gake na feri neza." Buhoro buhoro bagenda bakanda umuriro, ugeze aho uba comfortable, uba idini. Byorohera abantu burya kuba mu idini, kuko idini nta kigusaba. Idini gusaba kubahiriza imihango gusa, nta kigusaba kureka. Ni nacyo kibazo dufite muri kino gihe. Umuntu uramubwira uti: "Ukwiriye gukizwa ukava muri ubwo businzi." Ati: "Twe turi Abangirikani, twinywera itabi n'inzoga, tukaririmba muri korali." Idini niyo yishe Yesu. N'uno munsi idini niyo ikica Yesu muri twe. Idini niyo izimya umwuka. Gasukamo amazi, mwatangira kuzura umwuka, mwatangira bati: "Atari ku idini yacu ibyo ntibyemera." Idini kandi ni mu bihe byose. Abakubise abahanuzi babaga ari abanyedini. Uzasoma igitabo cya Mose, yatangiye guhanura, atangiye kubabwira, uwitwa Pashura mukubita urushyi, yari umutambyi mukuru, ati: "Wowe uhanura ute?" Nanjye bigeze kubimbwira ko nacecegeje abahanuzi, ariko yewe ntabwo nacecegeje umwuka. Hari order tugomba kugenderaho. Ndacyabyiga, ndacyabaza umwuka ukuntu abantu bashobora guhanura mu iteraniro nk'iri abantu ntibarambirwe. Ariko narabibonye ahandi uko babigenza. Umwuka w'abahanuzi utegekwa n'abahanuzi. Nk'uko ntituza hano tugashima Imana iminota 5, abahanuzi bazijye guhanura mu minota 5 barebe ko tutakunda, nta kibazo tuzagira. Narabibonye ahandi rwose, umuntu agahanura mu minota 5 akaba ararangije. Ariko twebwe abantu batangiye guhanura iminota 20, 30, kandi ubwo abahanuzi barimo ntibaze kundakarira, simbavuze nabi, ahubwo ndababwira ngo namwe nimugende musenge, ubwire Imana ngo: "Mana, nahanura nte?" ku buryo bitica gahunda, kuko Imana yacu ni Imana ya gahunda. Iyo ibintu by'Imana abantu batangiye kubirambirwa bikababihira, burya hari ikintu kiba kitagenze neza. Iyo ibintu by'Imana byatangiye kutubahana, nk'umuntu akaba arimo kubwiriza, umuntu agatangira guhanura umuntu arimo kubwiriza, icyo gihe haba hari ikintu kitagenze neza. Urabyo bwa Pantekoti imwe yigeze kuba, nacecekesha abantu bahanuraga. Twari dufite umushyitsi wari urimo kwigisha, ndabacecekesha, ndavuga ntoya: "Ibyo ntibijya bibaho. Iyo umwigisha yatangiye kwigisha, ntugahanure, jya ugira ikinyabupfura." Iyo ni discipline, ntabwo ari ugucecekesha umwuka. N'abantu babyibeshyaho, kuko hari abakristo bamwe bampaye remarque ngo: "Ariko ngo ujye ucecekesha umwuka wera." Njyewe nemera Umwuka Wera, ndanamwumvira, ariko nanize n'uburyo umuntu akorana n'umwuka. Umwuka ntabwo ajya ateza akajagari, ntabwo ajya aza yidumba gutya ngo yice gahunda. Ahubwo mureke tuzashyireho, tuzababwire noneho: nimuvugane n'umwuka muri iyi période, mujye muhanuramo, muzarebe ko hari ikibazo kizaba. Ariko ndacyabyiga, ndacyabaza Imana, hari umunsi bizakunda. Ariko icyo nendaga kubabwira, idini iyo bigeze ku bintu by'umwuka, ibintu byo gusenga, abantu bagaragaza: "Biriya bintu by'amasengesho mwazanye ntabwo ari ibyacu." Arababwira ko Yesu yasenze iminsi 40, abigishwa ko basengaga, mwabikuye hehe? Ntimujya mubyumva se? Hari abantu bamwe biremera: "Ntabwo mukiri Abangilikani." Ahubwo turi Abangilikani bavure, turi abakristo. Ngo abantu ngo musenga ngo mukiyiriza, kwiyiriza ahubwo biri mu mategeko y'Imana. Mwihangane, ahubwo mu kwezi kwa kabiri tuzaba twasubiye muri 40. Kuko idini, asbestos ya mbere, kizimyamuriro ya Satani, ni ukuguha ikibiribiri ikakwambura inkware. Uwo ni umugani wo mu cyaro. Abatazi ibibiribiri ngo babitandukanye n'inkware ntimushobora kuwumva. Inkware n'ikibiribiri bigenda kungana, ariko ikibiribiri ntikiribwa. Hari igihe Satani aza akakubwira ati: "Ariko ndekurira ibyo bintu by'umwuka, nkuguranire nkuhe idini." Ugacakira idini, ukarekura umwuka, ahasigaye ugakonja, hanyuma akakugerekaho igitebo, akaba arakurangije. Ibyo ngibyo ni ibintu bibiri: ivutu ry'idini, ariko n'irindi vutu ryica ibintu, ivutu ry'iby'isi. Iri vutu ry'iby'isi ni rimwe mu bintu bituma abantu gukizwa bibagora. Kabera ko umuntu ufite doctorat, ariko mwagiye mushyira mu gaciro? Umuntu ufite doctorat mushaka ko natwe dukoma amashyi, tukabyina, mwarabibonye uko tugenda tuzamuka muri niveau y'umugisha, uko tuzamuka mu mashuri, niko tugabanyuka mu muriro wo gukunda Imana. Uko tuzamuka mu cyubahiro, niko tuzamuka mu muriro wo gukunda Imana. Uko tuzamuka mu bukire, niko tumanuka mu muriro wo gukunda Imana. Byo mubyitondere, kuko imwe muri kizimyamoto Satani yabonye ni imigisha y'Imana. Muzi inkuru bakunze kuvuga ngo umubyeyi yahaye abana imigati, baricara barayirya. Ngo yari yicaye nk'hariya hejuru, akabahamagara ati: "Ariko yemwe bana!" Bahugira mu migati, barya imigati yabanagiye. Ageze aho baravuga ati: "Aba bana ko nabahaye imigati bakaba barimo kurya, bakaba batarimo gukangwa, batarimo kuntega amatwi?" Ngo sinzi agasimba kari gaturutse hirya, umenya yari inzoka, akavuga ati: "Abana banjye inzoka irabariye tu." Ngo akababwira ati: "Nimuhunge, nimuhunge!" Batoya, twebwe turacyarya imigati. Noneho afata amabuye arayabatera. Atangiye kubatera amabuye, babona gutega amatwi. Hari abantu bazatega Imana amatwi ari uko yabateye amabuye. Hari abantu badashaka kumva Imana iyo ibyago bitaraza. Umuntu akagira gutya coma, bakamujyana Faisal: "Allô pasiteri, waza ukajya kudusengerera? Umubyeyi wacu ari muri coma." Ukagenda, ukajyayo, ugasanga umuntu ntiyumva. Basi gerageza uvuge, wenda arabyumva. Buriya rega arumva, ni uko adasubiza, ariko arumva. Wambwiye nkaza kumubwiriza acyumva? Kuki urindira yagiye muri coma, akaba ari bumbwira ngo nize kumusengera? Ese waje nkagusengera ukiri muzima? Kuki bagomba kuzaza kugusengera ari uko wagiye muri coma? Muzumve, nta muntu ujya uguhamagara ngo uzaze utubwirize ubutumwa iyo bakimerewe neza. Bakora iminsi mikuru ntibashyiremo ijambo ry'Imana, banarishyiramo rikaba ari isengesho ritagira icyo rihindura. Ariko babona ibyago byaje, bati: "Muze kudusengera." Ivutu ry'iby'isi. Hari abantu mwakizwaga Imana itangiye kubaha promotion. Numvise umukuru w'itorero shingiro rya Kabuga bivuga. Hari igihe burya mushima Imana, nkavuga nti: "Kizimyamwoto zirimo ziriyongera." Umuntu aba yakodeshaga agahora asenga Imana kubera yuko nyir'inzu amumereye nabi. Yamara kubona iyo nzu akagabanya amasengesho, we ntaba agisenga ko ntacyo afite asengera. Umuntu akaba yicaye yahembwaga makeya, no kurya byamugoraga, Imana ikamuha promotion y'umushahara ukiyongera, no gusenga akabigabanya. Umuntu akaba yagendaga n'amaguru asenga Imana, yabona imodoka ibyo gusenga Imana akabyihorera. Wamubwira utari ko kutakiza gusenga, ngo: "Erega urabona," ngo, "tuba twagize akazi kenshi muri wikendi." Ubwo arimo arinanura kuko yari yaryamye atinze, arimo kwinjoyinga imigisha y'Imana. "Urabona nyine tuba twagize wikendi ndende. Kuva ku wa gatanu nimugoroba twari muri party yo kwa Rukwatage, ejo ku wa gatandatu twagorobereje kwa Dogita Ntarindwa tugeza saa 8 y'ijoro. Ubu kabisa kujya gusenga turananiwe." Kizimyamwoto, ntimujya mubibona se? Umuntu yasengaga Imana akiri secondaire, yakwinjira université agatangira kugenda buhoro, iby'Imana akabigendamo buhoro, kuko arimo arunguka status, afite uko agenda, agatangira no guhindura imvugo n'ingendo. Yagura akamodoka akagenda azunguza urufunguzo ngo ariko utakiza gusenga, ngo: "Vraiment mujye mumbabarira," ngo, "hari ibintu bimwe na bimwe." Ariko Mana y'isi n'ijuru, ujye uduha umugisha. Ariko reka Imana iduhe umugisha, ariko umugisha udutere umwete. Ahubwo uko itwongerera umugisha tuyongerera amashimwe, uko itwongerera umugisha twongereho kuyikunda, uko itwongerera umugisha twongereho kuyubaha. Muzitegereza, abakristo benshi batanga icyacumi iyo bagifite udushahara dutoya. Biroroshye cyane gufata telefone nkakanda, mfite salaire y'10,000, nkakanda 1000. Icyo cyacumi rwose kiroroha cyane kugitanga. Banzamura, bampa agapromotion bikaba 100, izeru imwe kuyongeraho nkabona ariko ibintu birakomeye. Imana use 10,000 umuntu arabikanda ukagira gutya. Noneho bikaba byiza kurushaho, bakagukubita promotion ugasigara uhembwa imibare iri hejuru y'itandatu. Haleluya! 6 miliyoni na ubwo iba yabaye 7. Ukareba se ubu ngubu koko nzifata nkandi mibare itandatu nyohereze kuri MoMo 150,000? Reka mbabwize ukuri, iyi ni intambara ikomeye cyane, ni kizimyamwoto. Njyewe kera njye nkunda guha abantu ubuhamya kuko iyo ntambara narayirwaye. Hari igihe ku kazi twahembwaga amafaranga make pe, nkikora muri AEE. Noneho tuza kugira umugisha, uko tugenda tuzamuka Imana igenda iduha umugisha, twabisengeye, twabyingingiye, dushima. Biza kugera ahantu senior management nitwe twari tugezeho kuzamuka, ni nanjye wabayoboraga. Ndababwira nti: "Rero senior management turazamutse, turagurutse." Nkubitana n'ibintu bibiri. Umwaka twazamuye imishahara nibwo leta yazamuye ikintu cyitwa pay as you earn, PAYE. Murayizi, imisoro 30,000 byo hasi bakabikataho zero, hagati ya 30 na 70 bagakataho 20%, 14,000 bikaba birirenze, hejuru y'100 bagakataho 30. Ndabireba, niyo mama we, umunsi twazamuye umushahara nabo bazamuye imisoro. Mbwira ko ntabure nti iryo tegeko njye kuryiga turebe ukuntu tuzarikwepa. Ndagenda ndabyiga. Ubu rero ngira ubwonko bushobora kugukorera plan. Ndagenda ndabyiga, mbona inzira zirenze zingahe ushobora gucamo niyo bazana revenue ikoreye mu ijuru, uretse ikozwe n'Imana ubwayo n'abamarayika, nari kubakwepa bigakunda. Maze gukompoza ibintu nabishyize ku murongo, numva Imana irambwiye ngo: "Nuko rero wirirwa usenga ngo usengere igihugu, uyoboye amanyamasengesho, Mana aho igihugu cyacu iterambere, Mana aho igihugu, none ubaye umujura, ugiye kwiba imisoro. Naguhaye umugisha iguhinduye umujura." Ndapfuka mubwira Imana: "Ariko Mana, urabona nawe jya ushyira mu gaciro gusa, ntubibona ko hari expression najyaga nkora icyo gihe narayihannye, ngo tugiye kujya dukora leta ihembwa. Nari maze iminsi mbivuga, narabibaze nawe, ubu tugiye kujya dukora leta aba ari ihembwa." Imana irambwira ngo: "Iryo jambo sinzongere kuryumva. Abasora mu basorere, umukiranutsi azabeshwaho no kwizera." Naragiye mbwira ko nawe, ndamubwira ni bya bindi byose mu bisibi, plan nari ntayibahaye, ariko. Sinigeze nyishyira hanze, gusa narihannye turi mu masengesho, ndababwira nti: "Munsengere, ejo nagiye kwiba baramfata." Team leader wacu yagiye kwiba, buriya nzi gukora drama. Ndababwira nti: "Naraye maze amasaha 2 niga ukuntu tuzakwepa imisoro. Imana iraza imfata ku ijosi, irambwira ngo: 'Wa mujura we, ugiye kwiba igihugu, tanga imisoro, ube icyitegererezo.'" Ubu ngewe ndi mu bantu basora ntaciye hirya no hino, kuko ni Imana yamfashe, ntabwo ari leta. Ngewe Imana yaramfashe. Hari igihe nagiye kwishyura ikibanza, umudamu arareba, arambwira ati: "Se," ati, "warakererewe, ariko ndabona hari ni effective, uyu mwaka nawushatse nawuze." Ndabizi ko nishyuye, ariko nta, arambwira ko nta preuve. Rero ubwo urayishyura. Ni nta kibazo, mbarira nyishyure. Agerageza kunyorohereza, namubwira ngo yabare nyishyure, kuko ngewe mfitanye urubanza n'Imana, sinshobora kubeshya. Njye ndi umuntu w'Imana, niba ari umusoro ndawutanga ukuri, nihasigara makeya mbe muri ayo ngayo, ntabwo ndi umujura. Noneho bigera ku 10%. Ese ngize umusoro, nkubisemo 10%, asanga waye menshi. Mana we, imibare 6 nzajya nyisinya. Cyakora icyo gihe byagize umumaro. Nari nimukiye i Kabuga, usanga pasitori byaranamugoye. Nari maze mfite nk'amezi nk'2 ntatanga 10% hano. Ubundi nari umukristo wa hano, banyohereza i Kabuga, usanga pasitori, imburya Imana yacu ni Imana igira imibare. Ndabona nti: "Pasita, ubu ngubu rwose uterere ugire amahoro, 10% cyanjye cyonyine gishobora kugutunga n'iyi paruwase tukaguhemba." Ntabwo yashoboraga kubyumva ko hari abantu bahembwa bagatanga 10% cy'imibare 6, kuko yaramenyereye abantu bazana 500, 100, 1000. N'igihe waparikaga imodoka icyo gihe, abandi bagaparika ibirenge, nta n'igare ryari rihari. Ntimuzakonjeshwe n'umugisha w'Imana. Ikizimyamoto, ntabwo umugisha ukwiye kuba kizimyamwoto. Niba wakundaga Imana uri umukene, uzakunda Imana kuko yagukijije. Niba wakundaga Imana uri umwana, ukunda Imana kuko wabaye umusore. Niba wakundaga Imana udafite umugabo, ukunda Imana kuko yaguhaye umugabo. Abana ntibazakubuze gukunda Imana, ngo uvuge ngo nabyaye abana, ngo sinshobora kuba. Uzi kubona imigisha ari igiye kugukonjesha? Wabyara abana ukareka gusenga, wabyara abana ukareka kuririmba, ngo nimpagarara imbere hariya bazabona yuko ngo sigaye ngo ufite igituza kigari. Jya uhagarara ahubwo werekane ko ufite igituza kigari kuko wonkeje abana, bihinduka ishimwe aho guhinduka ikimwaro. Mwabwiye ngo amen. Ariko reka mbongereho ibindi bibiri, hanyuma dusoze. Nabonye abageni tugiye gusezeranya mu mwanya batugezeho. Kizimyamoto number 3, iyi yitwa, Yesu yaravuze ngo hari abantu bubaha Imana, ngo hanyuma hazaho ibigeragezo no gutotezwa. Buriya rero abantu bibwira ko gutotezwa ari igihe hajeho abantu badushyira muri gereza. Gutotezwa kwa mbere, yewe, ugira gutya, wamara kuba umusirimu, waririmbaga muri korali, ukabona umukobwa mwiza muremure wo mu minsi yajyaga aririmba muri korali, hanyuma akazamweretse: "Nawe uracyari umuturagete koko, uri umuturagete, uhagarariye ukizunguza kandi ufite status neza." Iyo niba hari persecution, niba hari igitotezo kijya gikonjesha abantu, ni ukugendana n'abo mureshya, bakabona muri korali haririmbamo abashomeri, ni abantu b'abanyeshuri badafite n'iki n'iki, ariko wowe umaze kugira status. Ba diregiteri bajya aho ngaho, ba Mwakuze, hariya Mwakuze yicaye he? Wamara kukuzamura waba diregiteri w'ikintu, ariko biriya ntabwo bigihuye n'uwo ndi we. Uzaza dukorana agasanga ndirimba muri korali azagira ngo ndacyari umuturage. Iby'Imana ukabiparika, ikizimyamoto kikaba cyagufasha, umuriro ukagabanuka. Barakuzamura bakugira minisita, wajya gukora mu murimo w'Imana ukagabanya no kuza gusenga. Bakugira fandi, akanyenyeri kakwiyongeraho, hakiyongeraho, na noneho hazaho cya kindi kinini, wajya kuzunguza amaboko ukayamanura kuko biba biremereye. Mwagiye mwubaha Imana. Ariko uzi ikibitera? Uba utinya yuko abo mureshya bazakwita. Buriya hari umuntu nkunda cyane witwa Simon, kugira ngo bageze kuri rank yigiye hejuru, ngira ngo ni koroneri cyangwa liyetona koroneri, ariko nkunda kubona Simon afashe gitari. Mfashe inanga yanjye ndirimbe. Jya ufata inanga yawe uririmbira Imana ufite inyenyeri ku rutugu, kuko zimanuka zivuye mu ijuru. Kuba Imana yagushyize inyenyeri ku bitugu ntibivuga ko wayisumbye, iri hejuru cyane. Uriya mugabo ndamukunda cyane. Hari n'abandi nkunda cyane nk'abo ngabo. Twajyaga tugendana na Minisita Murigande. Ndibuka hari igihe twigeze gukora amasengesho yo gusengera igihugu, imvura iragwa. Nijye na Murigande twari dufashe banderole, ari imbere. Ndamubwira ati: "Ko imvura iguye saba abantu?" Arambwira ati: "Nkubwire, nitujya kugama ntabwo iki giterane cy'amasengesho kiriho, reka tuyigendemo itunyagire." Uzi gufata banderole na Minisita wa Foreign Affairs mukagenda imbere y'abantu, bakavuga ngo na minisitiri imvura yamunyagira agasengera igihugu? Imana izamuha ishimwe. Ntuzatinye kubahisha Imana kuko yakubahishije cyane. Ariko abantu benshi, iyo Imana imaze kutuzamura, erega no kuzamuka mu gipasitori, kanoni, acidikoni, baguha ka red gato. Iyo mba n'ibishopu mba nambaye icya red kinini. Twebwe bacidikoni na bakanoni twambara dutoya nyine, ni aka ngaka n'aka gashumi. Ariko ugasanga umuntu ntashobora gusenga, ntashobora kwiza, ngo ariko se ngo waza ngo agasanga ngo ndimo kwigaragara ku misambi ndacidikoni. Uri aci what? Uri aci Yesu? Uri aci Mungu Data wa twese? Uri aci Mwuka? Imana ibaha umugisha. Ibi byose rero, ibi bizimyamwoto. Hari icya nyuma ndangirijeho, reka mbumbe Bibiliya kuko nshobora kugira temptation yo kongeraho ibindi. Hari ikizimyamwoto cyitwa amaganya n'ibihendo by'isi. Amaganya. Zaburi 137 iravuga ngo ku nkombe y'imigezi y'i Babuloni ngo twari twicaye twaramanitse inanga zacu, ngo twaririmba duta indirimbo y'Uwiteka turi mu gihugu cy'amahanga. Iriya Mana se itarantabaye muri ibi ngibi ndayishimira ngo izagire gute? Ibyo ngibyo nimujye mushima Imana mwebwe yahaye. Ubundi se imyaka maze nsenga itampa umugabo, imyaka maze nsenga itampa urubyaro, ubundi ndacyasengera iki? Sengera nibura ko ukiriho, ariko sengera ko ugihumeka, n'ibisigaye izabikora. Haleluya! Abantu benshi bafite impamvu nyinshi, ibizimyamwoto bya Satani. Ariko reka turangirize kuri iki ngiki: abacanye umuriro. Imana mu Baroma wa 12 aravuga ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, muyishyire ku gicaniro. Noneho Imana ikabwira Mose ngo mbwirira Aroni ngo ibyo bitambo byanjye umuriro ujye uhora waka ntukazime ku gicaniro. Haleluya! Byuka mu gitondo ubwira Imana ngo nshyize igitambo ku gicaniro cyawe, umuriro uze kwaka ntukazime. Ntukazime tukiri batoya, ntukazime turi abasore, ntuzazime turi amajigija, ntuzazime turi abasaza. N'igihe tuzaba twapfuye umuriro uzaba ucyaka. Haleluya! Reka tugurumanishwe no gukorera Uwiteka. Imana nikongerera amafaranga, reka ndangirize kuri ubu buhamya, ntuzakonjeshwe no gutangaho icyacumi, kuko Imana n'ibyo wabaraga kuzakora izabiguha. Imana nikuzamurira rank, rank ntizakubuze gushima Imana ngo ni uko wabaye diregiteri cyangwa wabaye minisita. Urwego rwose uzageraho uzamenye ko Imana iri hejuru yarwo kandi niyo irukugejejeho. Niyo waba uri umuhanga ukavuga ngo ni ubwenge bwanjye, nka Nabukadinezari avuga ngo nimurebe Babuloni yanjye niyubakiye n'amaboko yanjye n'ubwenge bwanjye, Imana iravuga ngo okay, ngiye kukwereka ko ubwo bwenge ari ubugenge. Kanda agatsi, ngo yisanga arimo kurisha n'inyamaswa mu ishyamba. Kuba uriho n'ubwo bwenge, uvuka ntabwo wigeze ukora plan ngo ubwire Imana ngo Mana rero muri uyu mutwe wanjye uzashyiremo ubwenge. Waravutse usanga burimo kugira ngo buzaheshe Imana icyubahiro. Jyewe ndi mwiza rero. Papa wawe na mama wawe bigeze bakora picture bayohereza mu ijuru ngo muzatwohereze umukobwa usa gutya? Waravutse usanga usa gutyo kugira ngo ubwiza bwawe buheshe Imana icyubahiro, bwikubera impamvu yo kuba icyomanzi. Rero jyewe ndi mwiza, Imana warandemye. Hari igihe mbabona mugenda. Buriya rero ntuye ahantu heza. Abantu bose baca hariya hejuru baca kuri ofisi yanjye. Hari igihe mbona umuntu yikunze rwose, nkavuga ni mwana we, ikunde rwose, ikunde wongere wikunde. Ukabona agize gutya, arahina. Ikirahure cyanjye kiri hasi cyane, kiba kigaragara, ntibamenye ko iyo ndimo imbere kiri teinte. Ariko njyewe byo simbigaye. Iyo umuntu ari mutoya agiye yikunda, si byo bako? Nimuba muri batoya, ahubwo ujye uhagarara ujye mu rero: "Mana, uri igitangaza kurema umukobwa usa nanjye, ndaguha ishimwe." Bizatuma nibura uko wirebye mu ndorerwamo uzamura amashimwe n'icyubahiro cy'Imana. Amen. Rwose niwireba mu ndorerwamo ugiye kubera impamvu yo guhimbaza, ntibizagukonjeshe. Reka dusenge Imana, hanyuma duture, dusoze. Ariko niba wicayemo hano wumvise Satani yarafashe kizimyamwoto, akaba amaze iminsi arimo kugukoraho agatendo akakuzimya, Satana mpuhanzimyajwi, Yesu ngo murika, Satana muhanzimyejwi, Yesu ngo murika, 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 naza azasange murika, Yesu ngo murika, naza azasange murika, Yesu ngo murika, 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 muri. Reka tube nka kiriya gihuru cya Mose cyagurumanaga ntigikongoke kuko Imana yari icyicayemo. Reka Yesu atahe mu mutima wawe, reka Umwuka Wera akorere muri wowe, igicaniro ntikigasinzire, ugurumane kugeza igihe Yesu azagarukira udakongoka. Kandi niba wumvise Umwuka avugana nawe ko uyu ari wo munsi wo gucana itabaza ryawe, ugacana igicaniro cyawe, umanike ikiganza ubwira Imana ngo: "Mwami Yesu, ngwinuze mu mutima wanjye, umbemo, ndabikwemereye, ngwino utahe mu mutima wanjye, wibonerema hoku." Niba iryo ryaba isengesho ryawe, zamura ikiganza hamwe nanjye dusenga Imana. Turagushimye, Mwami Imana yacu. Ngwino uture mu mitima yacu, igicaniro cyawe kibe muri twebwe imbere, kuko ijambo ryawe riratubwira ngo: "Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa." Uturinde imitima y'ubukonje, uturinde imitima y'akazuyazi, uduhe passion, uduhe umwete, uduhe ishyaka ry'ibyawe kuko utuye muri twebwe. Mose yabonye igihuru kigurumana ntigikongoke kuko Imana yari icyicayemo. Ngwino wicare mu mitima yacu, tugurumane kandi twe kuzakongoka, twe kuzacogora. Urebe ibiganza bizamutse imbere yawe byose, suka umuriro wawe kuri iri teraniro. Mana, tugurumane tugukorera, tugurumane tukuririmba, tugurumane tukubahisha ubutunzi bwacu, tugurumane tubwiriza ubutumwa, tugurumane mu buryo bwose, izina ryawe rishyirwe hejuru, ubwoko bwawe buhabwe umugisha, mu izina rya Mwami wacu Yesu Kirisito, amen.